udafite, ngaho bino byorezo. Ngiye kwiyahura kabisa, ndabona. Umuntu wishwe n'inyota aba akeneye amazi cyangwa se amata. Nubwo amarira yashoka, n'ubundi sindaseka kuva navuka. Nakuze ndi nyakamwe, ku munsi nkarya rimwe. Burya kuba ku isi ushobora gukira cyangwa ukajya hasi. Uba utwaye bisi ushobora gucya ugasanga utwaye igare. Nta munsi ujya umbera mwiza. Bimeze bite se bangu, ko mbona wagira ngo ni ko mbona wagira ngo ugiye kurira? Ese nubona ibibazo nawe umuntu afite n'umugozi se icyo ukora ntukizi imana. Ni ukuri muri ubuzima bwananiye mu rugo, nta kuntu tumeze. Ubu ndeba rero mvuye kuzana ikiziriko, ngiye kwiyahura ntabwo. Nanjye nyibukije ikintu nari naratekereje gukora buriya, nuko nabuze umugozi. Singiye kukubesha, njye n'ubu byancanze kukurenza buriya. Ariko man, ubundi waretse tugapfana ko turi n'inshuti, waretse tugapfana bikagira inzira. Fana se. Reka nkwereke. N'umugozi urabona. Izina ry'Imana. Urabona. Fata tugende. Tujyane twese hehe? Dupfe twese, dupfire rimwe. Buretse nkwereke, buretse. Nyine nta kundi mana, uzasigara amahoro kandi we ntuziyahure ko uracyari. None. Buri gihe mpora mbabaye kuva Monday paka Sunday, ntacyo mbona habe n'ijana, ntacyo mbona, ntacyo mbona habe n'ijana, ntacyo mbona. Mugihe sha, ariko nkuzihera. Wenda ngewe nimba hari ahantu nzize, nta nubwo mbyirukana yose muri. Ntabwo ari wowe wakoze kwa Gakindi harya? Nakoze. None se urimo urajya hehe kuri aya manywa n'iyo migozi? Sha byihoreye man, ngiye kwiyahura man. Ugiye kugira gute? Kwiyahura. Ugiye kwiyahura? Nawe uza umfata gutyo ubundi nkawe. Ugiye kwiyahura se wabuze iki? None se ibibazo mfite urabishinzwe wowe? Ntabwo mbishinzwe. Ntabwo ubishinzwe nyine. Wowe ugiye kwiyahura, umuntu w'umugabo kweli? Nifitiye ibibazo umusaza, kandi nta kintu wamfasha muri ibyo. Njye nifitiye ibibazo, ngiye kwiyahura, mbabarira rwose. Ugiye kwiyahura, ubwo se ubwo wabuze iki ku buryo uvuga ngo ugiye kwiyahura, eh? Reba, nabuze amafaranga yo kwishyura inzu kandi inzara iranyishe, kandi nawe nubwo uri gusakuza gutyo nta n'ikintu wamfasha. Nta kintu nagufasha se? Ubwo ugiye kwiyahura, ni ubukene se ufite? Ni iki? Ni inzara se? Ntabwo nabigusobanuriye. Ubwo se mu mufuka ufitemo angahe? Mfitemo 100. Ufitemo 100? Mbese 100 warikoresha icyo ari nkawe? Ubwo se ntabwo Sobanura nkawe. Ubwo se nta rindi jana rya kabiri wari ukeneye? Ngaho. No. We. Ngo nta mafaranga ufite ngo? Nawe mfitemo 100, mbese irya kabiri nari kurimaze ikibona, nifite ibibazo. Ubwo se mu cyaro ufite iki? Mbese mu cyaro ihene mfite, urumva yawe ihene mfite n'ibibazo mfite, urumva Ufite ihene zingahe? Imwe. Ubwo se nta n'iya kabiri wari ukeneye? We. Eh? Tansiyo. Ushaka wabireka. N'ibi bigozi zana hano mwembi, zana. Mbese Zana. muri ibyo nakubwiye uri bumfashe iki? Rekura, kwiyahura ntabwo ari byiza sha.